Fata izo ngweto kugira atazibona. Izo ngweto zifate Zishyireho. Noneho kuri urwo rugi uho ryamamo, kuri urwo rugi. Yesu, cameraman man, ibintu uri kunyoshya. Ryamamo. Ryamemo? Ryama. Mfite ubwoba. Oya, humura, urahumekera imbere mu ntebe z'imbere. Nose ubundi hano ndakomanga byumva? Niyo warira weho urabira gusa. Nose hano nta myotsi irimo? Oya, ntayo. Nta myotsi yansangamo? Oya. Yakije imodoka nta myotsi? Mm-mm. Erega yino ni automatique, imyotsi iba hasi. Mana we! Oya, umva se Joyeuse, funga. Umva se. Funga nyine. Man, ndapfa. Oya, humura, ariko si wowe ubaye iki? Agiye kuza, reka sa. Yahageze. Ah, ndi kumva atangiye kuza, reka sa. Twagiye, twagiye. Ngaho funga, funga. Man, yanyica ino buto. Oya. Kino ntabwo kimanuka. Weho kangwereke, reba, ijya hano, umutwe ushira hariya hanini, cyangwa egeze uwo mutwe hano, ndetse nkwereke, egeze aho hepfo, aho ngaho, aho gutyo. Noneho hina amaguru gutya, gutyo hina amaguru. Noneho egera nga hano gutya, egera nga hano aha, egeze umutwe hano. Ese wowe wagiye uba nk'umuntu mukuru? Mana we! Egeze aho, bino bikarito byarapakiye. Ese ubundi nta kuntu naryama muri iriya ntebe Oya. y'inyuma? Gutya, urebe icyo cyuma aho ngaho. Yewe! Oya. Ava, ava, ava! Gumaho aha ngaho, gumaho gutya, gumaho gutya, gumaho, gumaho.